PS icyo yankundiye ukuri kwanjye nigirira, yarambwiye ugira ukuri kandi ukuri kwawe kwinshugira ya nicyo nkukundira, kandi ikindi uri umukozi w'Imana. Boro nubona n'agasura kagenda gacya kaza, hari amavuta nategetswe yo kujya ngura kugira ngo nisige n'impumuro byose ububyumva. Buriya hari umunsi, buriya umunsi wo kumanika ikiganza babyita bye bye. Nibwo zabaho ubutumwa bwa nyuma. Iri ni Isezerano TV, nongeye kugushimira wowe ugarutse kureba ibyo twaguteguriye. Ni by'igiciro gikomeye cyane kuba warahisemo kudukurikira, kuba umwe mu badukurikira, kandi nizera ko uko ibiganiro bije ubibona mu bambere. Nibe kandi nawe uri mushya utarakoze subscribe, wibuke gusiga uyikoze kugira ngo ibiganiro ujye bibona mu bambere. Nkuko mubibone rero kuri kamera turi kumwe na n'Imana ifite PS Pastor Niyonzima Claude. Claude, amakuru? Ni meza. Ko itonze cyane. Simbizi, buriya biterwa n'umunsi. Biterwa n'umunsi. Ahubwo ndi kumva wakabaye wishimye nkurikije amakuru ndi kubona. Amakuru kwishima akaba ifite morale. Yakobo yaranditse, Yakobo 5:13 yaranditse aravuga ngo mbese muri mwe hari urwaye natumira abakuru b'itorero bamusengera bamusiza amavuta. Harimo ubabaye naririmbe. Uneze harimo ubabaye naririmbe. Nuvuga ngo unezerewe naririmbe, ubabaye asenge. Ubwo rero ntabwo babara mfite umunezero. Ndanezerewe, amaririmbyi yaravuze ngo mbega umunezero, ngo ayi umunezero. Nanjye rero ndanezerewe. Nuvuga ngo ufite umunezero rero? Ndanezerewe kubera ko iyo bwije bugacya umuntu ari muzima afite umutekano nta kibazo, ibyo byose bituma tunezerwa. Ariko ngiyeho umunezero umenya navuga gatari uwo, mbyutse mbona amakuru ko PS yabonetse. Ayo makuru ni ukuri cyangwa? Imana ifite PS rero ntabwo nahora mu mubabaro. Buriya iyo umuntu ahora mu gusaba waramutse ute nta kigenda, wiri ute nta kigenda, PS irahari ntiraboneka nta kigenda, oya ibintu bya nta kigenda wapi. Ubu tugomba kuba muri biragenda. PS nta kibazo. PS yabonetse. Oya PS nta kibazo, PS irahari. Kuri niba atari ibanga iyo PS irahagana he? Oya igihugu rero ntukimbaze. Ntumbaze igihugu, yabiri mu Rwanda yabiri hanze y'u Rwanda, rero ntumbaze igihugu, ariko PS irahari. Ariko babyumve ko atari mu Rwanda, kuko nanjye nkurikije amakuru nabonye bivuga ko ari muri diaspora. Si abanyarwanda, si diaspora n'abanyarwanda. Ashobora kuva mu Rwanda akajya hanze, yajya i Bugande, yajya Tanzania, yajya muri Amerika, yajya mu Buholande, yajya mu Budage, yajya mu Bubiligi, yajya Australia, yajya Canada, ariko ari umunyarwanda ni diaspora. Cyangwa yaba ari mu Rwanda yava hanze akaza kuba mu Rwanda. Nta kibazo. Kuro hamaze igihe kingana iki PS ibonetse? Ubukwe buri ryari? PS rero PS ntabwo ari igihe kirekire, nta mwaka ushize. Urumva hari uburyo umuntu aba yitegereza uwundi, amureba amwitegereza. Nuvuga ngo buriya ugiye kureba vode buriya ushobora gusanga mu irambagiza ryawe, kuko ibyo byose umudamu mubana siwe mudamu warambagije wenyine, siwe mukobwa warambagije wenyine. Ubu harimo abakubenze, harimo abo wabenze. Rero icyo bamwe bakwangiye nicyo undi we yagukundiye. Nanjye rero icyo bamwe bashobora kunyangira kuba baranyangiye, undi we nicyo nkundira. Rero PS irahari. Pastor, niba atari ibanga niki wamukundiye gituma uvuga uti nguyu none mfashe umwanzuro? Urukundo buriya rero cyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore wa karamata, bombi bakaba umubiri umwe. Ya byose ntabwo tuba duteretse nk'imisozi, ngo ntabwo tuba duteretse nk'imisozi. Umuntu aba agomba gufata icyemezo akavuga ati ariko ndava he ndajya he, ejo hanjye hameze hate, aho mvuye hameze hate, aho njye hameze hate.
ushobora no gusanga impamvu nza muri ibi biganiro byanyu ubu hari n'igihe ushobora no kuzampamagara wampamagara ukambura ndi kumwe na PS kubera ko PS nayo ibikeneye umwanya PS bikeneye umwanya urumva rero ibintu byose bigira gahunda. Nari nkubaje nti iki wamukundiye cyatumye umuhita mu byo byose ntago ari we wenyine warambagije nkuko wari ubivuze? Cyo namukundiye ko icyambere kuba akunda imvugo yanjye ubwayo, kuko gihe umuntu ashobora kumbara gutya kuri kamera akagira ngo niko mbaho. Genda umwana mwiza vode no kuri kw'Imana, genda umuntu mwiza n'abambona bose mu biganiro urumva n'abambona bose mu biganiro gihe nkunda ukuri, kuko buriya abantu bose ntibashobora guhura, ntibishoboka. Abantu bara ku gitanda kimwe bakarota kubiri, rero nta muntu urota nk'uko undi yarose. Niyo mpamvu bamwe bazagira ukuri kwabo, bazagira ukuri kwabo, nanjye nkagira ukwanjye, ariko giye ukuri kwanye no kuri guturuka ku Mana, kuko giye nirinda kubeshya no kubeshyira. Rero kubeshyira buriya umuntu yawe mubeshyeye bidahari baba mubeshyeye buba n'urwango, ariko niba ibintu biba bihari birebeshwa amaso icyo kintu kiba ari ukuri. Rero PS cyo yankundiye ukuri kwanjye nigirira, yarambwiye ugira ukuri kandi ukuri kwawe kwinshugira, ye nicyo mukundira. Kandi ikindi uri umukozi w'Imana, nizera ko utazigera uhinduka musubira inyuma, komereza imbere ahubwo uve naho uri utera imbere cyane, ube mu ijambo cyane kuruta na bira biganiro. Ubu rero ni manager wanjye. Ubu ni wewe ugiye kujya acunga cyane, niwe manager, urumva ndimo ndavuga na buke. Ni bimwe muri condition yaguhaye ko ugomba kugivuga byahatari byahatari. Unagerageje kurepeta mbese. Utubwiye ko we ibyo yagukundiye, ariko se wowe ni iki cyakuruye umutima wawe kigatuma uvuga uti uyu muntu agakwiye kuncika? Icyambere namukundiye ko ari umukozi w'Imana, kuko hamwe n'imyaka yose umuntu aba amaze tuba twarahuye na byinshi na benshi, twarahuye na benshi, twaravuganye na benshi, ariko muri abo benshi ushobora kujya mu isoko ugiye kugura ikintu ugataha ntacyo uguze bitewe n'uko icyo ushaka kidahari. Rero ubigiye kirageze uwo nshaka muri rya soko rya benshi, muri rya soko ry'iguriro ryo ku Mana rya benshi ry'igitsina gore, ry'abana b'abakobwa ry'igitsina gore, uregeye cyo kugura kirageze. Ahubwo gusohoza nibyo tugomba gusengera dutegereze, ariko rero gutoranya haratoranyijwe. Ariko ntabwo ikibazo yongera gisubiza, nshaka kumenya ikintu cyatumye umuhitamo. Icyo wakundiye madamu wawe nanjye icyo namukundiye, kuko icyambere namukundiye ko ari umugore mwiza, ahagaze neza, afite isura nziza, afite umutima mwiza, avuga neza, ambwira neza. Ubusa umuntu unyita mutware tutarabana, urumva we bizacura iki? So urumva rero ni tekinike. Byarageze kure niba asigaye kwita mutware mwiza. Pastor yarambajije hagati ya pastor na mutware nzajye nkwita iki? Ndavuga rero mutware, ndavuga hari n'ingagi yitwa mutware, ntihari n'ingagi zitwa mutware, rero ntihari n'inyamaswa, ntihari inzovu yitwa mutware. Ngo ariko ngo none se ngaburahamu ngo Sara yitaga iki Aburahamu? Nawe yamwitaga umutware. Ndavuga rero uzanyita ugushaka. Pastor wanjye umeze neza, waraye neza, aho ni neza. Uro nubona n'agasura kagenda kaza, hari amavuta nategetswe yo kujya ngura kugira ngo nisige n'impumuro byose ububyumva. Pastor bigeze naho ashyira ko amavuta na parfum ugomba kwitera? Oya niko byesitaye. Niko bimeze. Uravuze uti ni mwiza, hari aho nabonye wanavuze ko hari ngo aramutse habaye irushanwa ry'abagabo bafite abagore beza ngo ushobora kuba uwa mbere. Oya niko binaza mu ba mbere naba ndimo, kuko buri muntu wese ahisha agaciro ikintu cye. Ubu sinamenya ngo umugore wundi mugabo ni mwiza, genda uzi ku wanjye nige namenya ko wanjye ari mwiza. Rero ubu ngubu
nk'umudamu wawe azi ko Evode ari we mugabo mwiza, ari we mugabo wa mbere ubaho mwiza. Nanjye rero ubu ngomba kumenya ko uwanjye agomba kuzajya aba mwiza kuruta abandi bose. Pastor, niba atari ibanga hashize ya kingana iki mutangiye urugendo rw'urukundo? Igihe si kirekire cyane, ariko uko byaba bisa ko si kirekire cyane si na gito. Rero igikuru ni ukumenya ngo PS irahari nta bindi. Naho murateganya kutweka ibirori ryari? Ntabwo ndabimenya neza, ibintu byose bituruka mu biganiro, kubera yuko kandi nga hari inama, abagira inama n'Imana irabasanga. Ubwo hamwe n'ubujyanama bwiwe bwanjye tugomba kumenya ngo ni ryari biravayo birajya. Cyane Imana niyo nyambere, ahatari Imana haba intambara. Imana rero niyo ya mbere tugomba gushyira muri twe, ikaturinda ikaturagira, ibintu bikagenda neza. Ariko nanjye ndavuga nk'umugeni uyu munsi. Ejide arabyumva arimo aragira gutya. Ndetse wa mugani ko witonze cyane uri kuvuga gutyo, ku munsi w'ubukwe noneho uzabasha no kurahira? Oya, ni kuzamura ikiganza cy'iburyo kavuga ngo mimi Niyonzima Claude na hapa kwamba, aho ni mu Giswahili. Yewe Niyonzima Claude imara kumvika amategeko ya Repubulika y'u Rwanda asaba abashakanye, nemeje ko kanaka we kanaka umbera umugore w'isezerano, tukazabana nk'uko twabyemeje, kuko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abitegeka. Si uko abiteganya ubu ni uko abitegeka. Oya, aho twareke tubwira izina rye. Aho twareke rero, kuko nagiye ngira bakaberuka benshi mu minsi yatambutse, bakaberuka batongera bakantera. Ntahura na bakaberuka. Ubushize wa mugani bari bagukozeho. Oya, niko bimeze. PS ndagusuhuje, Imana ikumpera umugisha mu izina rya Yesu. Pastor, ubutumwa abandi batekereza ko nabo bashobora kuzisanga umunsi umwe muri kugiye yose. Hari benshi hari umunsi bajya kuvuga uti PS ni yibwiriza agire yose, hari yandike. Hari umuntu watekerezaga ko ashobora kuzakwegukana, ndashaka uyu munsi umugenera ubutumwa. Umunyarwanda waciye umugani, umunyarwanda yise umwana amwita itanga ishaka. Rero undi aravuga ngo haba guhirwa ntihaba guhinga. Itanga ishaka rero, Imana niyo itanga kandi nitanga ikanimana. Imana itaguhaye nta waguha. Ngo rero uwabitekerezaga yarari hanze ya telefone yanjye, utari muri telefone yanjye, uwo ngo ni kwisha mambo. Ariko wenda ashaka mwana avuganaga, wenda ategereje ko anagira icyo umubwira akabona bimura binyura ku ruhande. Nkuko nanjye wabivuze uti hari abakobwa benshi warambagije mbere yo guhura na madamu wawe. Buriya hari umunsi, buri uyu munsi wo kumanika ikiganza babyita bye bye. Nibwo nzabaho ubutumwa bwa nyuma. Umunsi wo kumanika ikiganza nzababwira nti bye bye bakobwa beza, mwara abakobwa beza kuri jye, none uyu munsi muzaba beza ku bandi, kuri jyewe ntibigihari. Uwo munsi no nzatanga ubutumwa bwa nyuma. Ese Pastor, wenda ndashaka use nugira inama abantu muri iyi minsi turi kubona ko ingo zirimo ibibazo, reka ariko tubivuga. Ubona umuntu akwiye kurambagiza umugeni agendeye kuki, ashingiye kuki? Urakoze Vodi. Ubundi umunyarwanda aciye umugani avuga ngo uzi icyo ashaka ntatora icyo abonye. Ariko Vodi igiye muri iyi minsi mbona ingo nyinshi hafi ya zose, ingo nyinshi z'abarokore bakiri bato nizo zisenyuka kuruta n'iza kera. Ikibitera rero hari ibintu bitatu. Hari ukuba abantu batwarwa n'ubutunzi, ubutunzi bwatuma urugo rusenyuka, kavuga ati twashakanye mu buryo n'ubu hari ibyo nari nzi nzasanga simbisanze, to kamvemo tugabana ibyo twari dufite, bagakubita 50% 50%. Niba ari inzu hiriya pasu, mwafite 50 undi afite 50. N'imodoka bakayigurisha bakagabana.
aho rero ubwo si urukundo, uwo muntu ntabwo yagiye gushaka umugore cyangwa umugabo afite urukundo rwo gushaka rwo kubaka. Rero bene abo ngabo benshi barahari. Hari abandi nanone baca inyuma abagore babo cyangwa abagabo babo, akamuca inyuma atabuze ibyarya, atabuze nuze, ahubwo ari irari kurarikira ibindi biri hanze y'urugo. Ibyo rero bigatuma urugo rusenyuka. Nanone hari uburyo none bundi buhari. Paulo yaravuze ngo, yaranditse mu Bakorinto ba mbere 7 umurongo wa 10, aravuga ngo ntimukimane kugira ngo shitani atabateza iruba ry'ubusambanyi. Mwani magambo, umugore ashobora guhera ku wa mbere, ayiwe ndananiwe, yo ndananiwe, no guhindukira atazi guhindukira mu cyumba, mu gitanda. Ugasanga rero umugabo agiye mu marari yo hanze. Ibyo bigatera ubusambanyi, bwa busambanyi bugatuma urugo rusenyuka. N'umudamu nawe byaba gutyo. Ugasanga rero ibyo ngibyo nabyo biri mu bituma urugo rusenyuka. Ugasanga divorce yatutumbye yabaye gutyo. Ikindi gihari nanone mu bitwa abakozi b'Imana, ugasanga ni umudamu ujya mu gusenga ngo mu butayu, ngo mu byumba, agakubitana n'umuntu ati Imana irambwiye ngo umugabo wawe uriya mugabo ufite si umugabo wawe, ahubwo Imana irwaye uwundi mugabo. Imana ituma abantu babyarana 1, 2, 3, urwo rubyaro abo bana saba Imana. Icyo ngicyo rero umuntu ashobora kukibazaho. Ugasanga abantu benshi bagiye bashira, ugasanga umugore atashye bati uriya mugabo ufite si uwawe, ni umusambanyi, Imana inyeretse ari umusambanyi, ubana n'umugabo w'umusambanyi. Icyo gihe ubuhanuzi bugiye gusenya urugo, ntabwo bugiye kubaka urugo. Umugore agataha azi ko umugabo ari umusambanyi, nta cyaha yamufatiyemo, wapi, ntabwo yamufatiye muri ubwo busambanyi, ahubwo kubera ko mu mutwe yatahanye ijambo rivuga ngo mbonye umugabo wawe aguca inyuma ari umusambanyi. Ibyo akaba ari ibyacyura by'amatiku by'ubudodi. Ibyo rero dusaba abantu benshi bakunda kubikora nabo babyihane, babireke, kuko genzi ngo nyinshi zasenyutse muri ubwo buryo. None ubwo abantu baramagize bashingiye ku cyo? Buriya rero Yeremiya yaranditse muri Yeremiya ibice 17 umurongo wa 9, aravuga ngo umutima w'umuntu ninde wawumenya usibye Uwiteka wawuremye urondora imitima akayimenya kuko yayiremye. Biragoye rero kugira ngo uzamenye umutima w'umuntu, biragoye ushobora no kubana n'umuntu imyaka 2, 3 murambagizanya, ariko mukazatandukana mu mwaka umwe, kandi mwararambagizanyije mu myaka 3 mwemerana, mukazatandukana mu mwaka umwe wonyine gusa. Rero icyo nasaba, numva kurambagiza kwa mbere no gusenga Imana. Imana ikaguha umutima wo gukunda, atari bwa buhanuzi, ubuhanuzi busenya, wapi. Imana ikaguha umutima wo gukunda. None wamara kugira umutima ukunda, ugakunda, ukunda kwawe Imana igasanga na wa mugore cyangwa wa mukobwa nawe ikamuteramo umutima wo kugukunda. Noneho mukagira ibyo mwibukiranyaho, mukavuga ngo ariko igihe tuzatugeza mu gihe iki n'iki, ibintu tuzajya turibuka twese. Ibyo rero nibyo numva abantu bashingiraho, bashingire mu gukunda kuruta n'ubuhanuzi cyane. Kuko ubuhanuzi buzahagarara, ariko urukundo ruzahora iteka ryose. Ese pastor, ubundi hari ikintu gishobora gutuma abubakanye, abashakanye batandukana? Ikintu gishobora gutuma abashakanye batandukana, ibyo Yesu yemera, ibyo Bibiliya yemera. Bibiliya avuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina, ngo kuko Imana yavuze iti iki Imana yateranyije ntihakagire ugitandukanya. Matayo 19 umurongo wa 5 niko havuga. Kuko Imana yavuze iti, wone Yesu wabivugaga, kuko Imana yavuze iti nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata. Kuko iki Imana yateranyije ntihakagire umuntu ugitandukanya. None baramubaza batese ko Mose, ko tuzi ko Mose yatangaga urwandiko rwo gusenda umugore. Yesu arabasubiza ngo Mose yatanze urwandiko rwo gusenda umugore kubera ko imitima y'icyo gihe yari yinangiye. Nuvuga ngo kwinangira n'inkiko z'u Rwanda cyangwa nyirengo n'inkiko z'ahandi sinzi, ariko ndashingira kuzi iwacu mu Rwanda ntabwo umuntu atanga ikirego cya divorce ngo urukiko ruhite rutanga divorce. Wapi, barabanza bakabicaza, bakabaganiriza icyo bita integura rubanza, bakabaha igihe cyo kwitekerezaho, bakababwira ngo mwibuke igihe
igihe mwarambagizanyaga, mwibuka igihe mwajyaga gufata irembo, mwibuka igihe mwajyaga mu murenge, mwibuka abantu mwirije ku zuba, hanyuma mugende mushake ba marene, mushake ba pare, mushake babandi babambariye, babandi basabye, mugende mu basangi babagira inama. Ntabwo gutandukana ari byiza. Ni urukiko niko rubabwira. Hanyuma bakabaha igihe bavuga ngo mugende, tubahaye amezi 4, tubahaye amezi 5 cyangwa 6, mugende cyangwa 3, muzagaruke ku itariki n'iyi, mugaruke mutubwira muti twariyunze, ibintu byararangiye, ikirego ni mu gishyingure, cyangwa ntitwumvikanye. Ubwo mutwumvikanye rero icyo gihe nibwo urukiko rutarwinjira rero mu mizi y'urubanza mukaburana. Ariko ubundi urukiko nyirizina narwo ntirwemera divorce, ntabwo ubundi rukigikiye divorce. Ni ukubera ko amategeko ariko abiteganya, nyuma yo kwanga kumwe muri bo kw'abashakanye kumushaka divorce, ni urukiko rushingira rubaburanisha. Kuko umwe ntiyavuga ati gesingishaka kubana nawe, urukiko rubabanisha ku ngufu. Niho uzumva ngo umugore yishe umugabo, cyangwa umugabo yakubise ifuni umugore, cyangwa umugore yanize umugabo yamuteye icyuma basinziriye, ibintu nk'ibyo. Rero naho bishingira. Ariko Yesu yaravuze ngo igitandukanya umugore n'umugabo ni ubusambanyi. Ubusambanyi, urupfu, cyangwa Yesu agarutse. Ibintu bitatu nibyo byatuma umukristo atandukana n'uwo bashakanye. Ibyo bintu bitatu ni Yesu wabivuze, ntabwo ari Paulo wabivuze. Noneho nyuma ya Yesu, kuko yahaye ububasha intumwa nazo bitewe n'uko ibihe byagendaga biza, kuko urabona ibyabaye mu mwaka wa 2000, uvuga ngo iterambere ryari ririho mu mwaka wa 2000, wavuye i Kigali muri 2000 akaba yagaruka muri 2021 i Kigali, ashobora no kuzimira. Yavuga ati ariko aha ni Kigali manukiye, ni mu Rwanda cyangwa ni mu kindi gihugu, kubera inyubako zarahindutse n'imihanda yarahindutse, iterambere ryagiye riba ryinshi cyane mu Rwanda. Urumva rero ibibuga by'indege, amahopitali atandukanye, umuntu ashobora kuba yaravuye iwabo nta kaburimbi haba, bimuzo none hageze kaburimba, amatara arahari, amazi arahari, ibintu nk'ibyo byose. Ndetse nivuga n'ibyo bintu mboneho no kwibohora, kuko ubu ngubu turimo turizihiza ejo wari umunsi wo kwibohora, uyu munsi ni konji. Rero urumva dushimire n'ingabo zahoze ari za FPR inkotanyi zitumye uyu munsi wa none turyama tugasinzira, n'abanyarwanda muri rusange bishimira kwibohora. Niki ubwo dushimiye u Rwanda na nyakubahwa Perezida wa Repubulika warangaje imbere ingabo zari za FPR inkotanyi, hanyuma tukaba uyu munsi wa none twizihiza, twigina, duryama tugasinzira, tukaba tumeze neza. Ibyo byose rero tubikeshe nabyo ingabo zaho zari za FPR. Ibyo rero nabyo twaribohoye, ukakona ko kari kancitse. Pastor, reka rero nizere ko mu minsi iri imbere uraza kumwe nkatera kamera y'Isezerano TV. Oya niko byesitaye. Oya niko bimeze. Niko byesitaye, niko bimeze. Kandi Imana yo mu ijuru ndayishimira mbikuye ku mutima ko nabonye PS.